Imibare, ese ni ukubera iki abana ngo bayitinya, bamwe bakayigendera kure, abandi ngo abarimu bayo babangaga kurusha Covid itarushwa? Kuki idahabwa agaciro ngo kandi ariyo iyobora buri kimwe ku isi dukunda, uhereye kuri zino smartphone dutunze? Njye ndayikundira rero, niyo mpamvu ngiye kubabwira iby'umubare umwe witwa 33. Sinkuvuze kuko ariyo myaka mfite gusa. Burya ngo wari uzi ko uyu mubare arirwo rwego rwo hejuru ruhabwa umuntu ukomeye muri ba Freemasonry? Abo urabazi se? Ni wa muryango benshi bashinja kugira amatwara adasanzwe, bamwe ntibabure kuwuhuza na Sekibi, bakawita Illuminati, ariko abawushinze bo bavuga ko ari umuryango mu yindi ubamo abantu bahuje imyemerere yo kongera guha agaciro isi nzima no kugendera ku mahame yihariye. Umubare 33 kandi ngo ni umubare wa twa tugufa tugize urutirigongo, urumva ko ukaze. Igitangaje ngo ni uko uyu mubare ungana n'inshuro Imana ivugwa muri Bibiliya mu gitabo cy'Intangiriro, ukaba ari nawo mubare wa degere amazi ashyuhiraho. Nawe nyumvira iby'uyu mubare rero. Reka tubisoreze ku mukinnyi mushya wa ya kipe ibabaza benshi inaha, ngo dore ko nawe ariwo yikundira. Ibi byatumye arizo nimero yatangiye yambara ubwo yatangiraga gukina ruhago nk'uwabigize umwuga, cyane ko ngo akura bamubwiraga ko bazi nawe ari wo mubare w'imyaka yari afite ubwo yabambwaga azize ibyaha byawe. I'm so happy to be here to sign for this big club. Since the day one I knew I can come. Nishimiye gusinyira iyi kipe ikomeye. I was happy. Narishimye umunsi menya ko nzaza gukinira Arsenal. Nziranye n'umutoza hamwe n'abakinnyi bamwe b'Abanyabrezil. Ndabizi ko hano hari abakinnyi bakomeye, abakinnyi bakiri bato nkanjye, bityo ndishimye kuba nje hano kugira icyo mfasha. Nicyo kinzanye, hamwe no kwiga no kugerageza gukora ibyiza kurushaho. I come to help, to learn as well, and to try to do my best. Gabriel Jesus mu bantu yazanye mu Bwongereza ubwo yazaga bwa mbere ngo harimo mama we, mukuru we n'inshuti ebyiri ze magara. Uyu ngo yakuze akunda Imana, amazina yiswe arabihamya. Ariko se niki gituma akunda kuzunguza meme na nyangufi muri zo buri uko atsinze igitego mu nshundura? Ibi nibyo atwibwirira mu byaranze ubuzima bwe. Nababwira iki? Abarashe mutege amatwi. Buri uko nsinze igitego mama wanjye arampamagara, buri uko umupira winjiye mu rushundura telefone yanjye irasona. Yaba ari muri Brazil, yaba yaje muri stade kundeba, ahita ampamagara ko nsinze igitego. Nanjye rero ndiruka nkajya muri koroneri, nkashyira akaboko kanjye ku gutwi, nkavuga ni aromayi. Ubwo nazaga muri Man City abantu babonaga bisekeje, bakambaza icyo bisobanuye. Nahitaga mbasubiza nti nkunda mama wanjye kandi aba ari kumpamagara. Gusa hari n'igisubizo kirekire gitangira ubwo nari umwana ufite ikiroto. Muri Brazil hari amamiliyoni y'abana baba bafite inzozi, gusa naje kugira amahirwe kubera njye hari abantu bamwe na bamwe narinzi. Nakuriye mu cyaro cyitwa Peri Jardim mu majyaruguru ya Sao Paulo. Kuri benshi aho ngaho ubuzima buba bugoye cyane, gusa njye nagize amahirwe kubera ko mama wanjye yakoraga cyane kugira ngo njye n'umuryango wanjye tubone ibyo kurya. Aha ariko hari abana benshi bagorwaga no kubaho, kenshi ibyo kurya babonaga byabaga ari byo baririye ku kibuga, bakirirwa ibyo, bakararira ibyo. Mukuru benshi banazaga batazanywe no gukina, ahubwo baje ngo baze guhabwa ka soda n'umugati, nibyo byatangwaga kuri icyo kibuga. Rimwe na rimwe yabaga ari na soda gusa, ukaza kwiririrwa. Urabitekereza kumara umunsi wose ukaryama wanyweye ka fanta konyine? Ku bwanjye inzozi zanjye zose, icyo ndi cy'uyu munsi, byose byahereye muri Club Pequenos, bisobanura abakiri bato. Iyi yari irenze kuba ikipe y'umupira w'amaguru. Ikibuga cyacu cyabaga inyuma ya gereza ya gisirikare, cyari ikibuga cy'ibitaka gusa kizengurutswe n'ibiti. Abantu bahakiniraga bandi uretse abana babaga ari abacungagereza. Ubwo nari mfite imyaka 9 naje kuhazana na mushiki wanjye Fabinho kureba niba twabonamo umwanya wo kuhakinira. Twaciye mu gashyamba kari aho, maze tuhageze tuza kuhahurira n'umuntu wahinduye ubuzima bwacu. Jose Francisco Mamede niwe watozaga abana aho ngaho. Twamusabye ko yareka tugakina, maze aza kutwemerera. Aha nta byo kubanza gusinya amasezerano, nta na kimwe. Iyi kipe ntabwo igamije kugurisha abana, ahubwo igamije gufasha abana ikabagarurira icyizere, bakabagaburira kugira ngo bataba inzererezi mu mihanda. Pequeñinos ntabwo ari ikipe ikomeye, ari niyo mpamvu utayumviseho. Gusa reka nkubwire ko ikora ibitangaza hariya. Rimwe na rimwe hari abana bakoraga urugendo rw'isaha muri bisi baje gusa kuri icyo kibuga kugira ngo bahabwe ibyo kurya, maze baze no gupfunyikirwa ibyo batahana biba birimo umuceri n'ibishyimbo, ibintu byari busabe gukora ukwezi ngo babone. Mana, ibintu iyo kipe ikorera aba bana ni akataraboneka. Umutoza wayo ni intwari kuri twe, niko tumufata, nubwo atagaragara mu batoza bakaze, nubwo atakina ikipe y'igihugu, ni intwari ku bana hariya. Ku bwanjye umupira w'amaguru ari buri kimwe kuri njye. Gusa iyi kipe yakoraga imyitozo kabiri mu cyumweru gusa. Iyo ntabaga rero mpari, nabaga ndi mu mihanda ya Peri nkinana na bagenzi banjye, tukaba twanageza mu ma saa 6 z'ijoro. Nyuma twamaraga nk'andi masaha 2 turi kuganira, twivugira ku byana hamwe n'izindi nkuru zo ku mihanda nyine, tukageza nka saa 8 z'ijoro. Mu rugo nta kintu kinini cyabaga gihari cyo gukora. Papa wanjye yadusize ubwo navukaga, bityo mama niwe wakoraga buri munsi kugira ngo adufashe njye n'abavandimwe banjye. Yakoraga amasuku mu nzu imwe mu mujyi, hanyuma ubwo yatahaga byabaga ngombwa ko ararana nanjye n'umwe mu bavandimwe banjye. Abana benshi babaga babayeho neza aho ngaho, bikinira za game zo muri video, mu gihe njye nabaga nifite umupira wanjye ndota kugera kure. Mu by'ukuri byari byiza, nishimiye ubuto bwanjye bwose. Twakinaga amarushanwa akomeye aho buri karitsiye yazanaga ikipe. Igihembo cyari fanta yo mu gacupa. Mana, byabaga ari intambara guhatanira iyo fanta, nicyo kintu cyabaga gikaze ku bwa benshi. Iri cupa ngo ryabaga rinafite agaciro kurusha Copa Libertadores. Iyo watwaraga igikombe wabaga uzengurukana ku gakanete ka soda, wanywagaho ukumva ni nk'ubwa mbere uyinyweye. Yabaga ikubye inshuro 10 champagne rwose, kubera icyo yabaga ivuze kuri wowe. Ubwo nari nuje imyaka 13, hari ikintu cyabaye mu buzima bwanjye cyankozeho. Ikipe yacu ya Pequeños yakinnye irushanwa muri Sao Paulo, aho twitwaye neza. Hari imikino yo mu majonjora twatsindaga ayo makipe makuru ibitego nka 12, 13-0. Byarangiye tugeze ku mukino wa nyuma aho twahuye na Portuguesa de Desportos, ikipe isanzwe izwi yabigize umwuga. Impamvu bemeye kuza mu irushanwa kwari ukugira ngo barebe uko babona abandi bana mu mukino bakinnye. Byari nka filime kumva agakipe gato nkatwe gakinira inyuma ya gereza kagiye guhura n'ikipe isanzwe izwi ifite ibikoresho byuzuye. Gusa muri twe twabaga tuvuga tuti tuzabatsinda rwose. Haje rero kuba ikibazo. Mu ijoro ribanziriza umukino imvura nyinshi yaraguye, birangira bivuzwe ko umukino unashobora gusubikwa. Gusa byarangiye twemeje kuwukina. Ubwo umukino wari ugiye gutangira, ikibuga cyaranyereraga. Twatangiye kwiruka ariko ntawateraga intambwe ebyiri atanyereye. Ikibazo ni uko ikipe twakinanaga bo nta n'umwe wagwaga. Bari bafite za godiyo bambaraga zatumaga bashobora gukina mu nyerere, mu gihe twe twari twambaye inkweto za paswari zanyereraga. Aha niho navuze nti ubuzima ni ubuzima tu. Twakoze ibishoboka byose ngo turebe ko twatsinda, gusa birangira dutsinzwe ibitego 4-2. Ndibuka ndeba ikipe ya Portuguesa yishimira igikombe, nazunguzaga umutwe ntiyi niyo ruhago, rimwe na rimwe nta butabera igira. Ryari isomo rikomeye kuri njye kuko imyaka yakurikiye yari ingoye cyane. Muri Brazil ubundi iyo ufite inzozi zo kuzakina by'umwuga uba ugomba byibura guhera mu mashuri ya ruhago y'amakipe akomeye, byibura ufite imyaka 12 cyangwa se 13. Gusa ku mpamvu zimwe na zimwe njye ntabwo byarimo bikunda. Sao Paulo yankoresheje test barananshima, ariko bambwira ko batambonera igitanda cyo kuraraho. Byatumye naragombaga gutaha mu rugo. Hari kure cyane, ahantu nagombaga gufata bisi buri munsi, rimwe na rimwe bikaba ngombwa ko nasiba ishuri. Ikintu mama wanjye, birumvikana mama wanjye ntabwo yari kubyemera, kuko ishuri ryari buri kimwe. Kuri ubwo buri kimwe nari mfite nagikeshaga mama wanjye, ntabwo nari bumusuzugure. Ubusanzwe abana benshi baba bava mu miryango iciriritse, bagomba nabo gukora kugira ngo bafashe imiryango, kandi ntabwo waba ukora ngo bivange no kwiga no gukina. Inzozi zabo zarangiraga aribwo zigitangira. Gusa mama wanjye yarandetse, yaranyizeraga, yahoraga ambwira gukomeza kugerageza nubwo byabaga bigoye. Ntabwo rero nari bumusuzugure cyangwa ngo mutenguhe. Ibyo rero byatumye ku myaka 13 ahubwo ntangira gukinana n'abagabo bakuze muri Varzea. Okay, buri umwe muri Sao Paulo arabyumva, ahari ari no guseka, ariko reka mbabibasobanurire. Varzea ni karere yo ku muhanda mukinira ku bibuga bibi, nta mategeko ayigenga ahari, bisaba imbaraga nyinshi za sinabyaye sinakubwira. Ntabwo nzigera nibagirwa rimwe twarimo dukina n'ikipe imwe ikaze. Nibo ubundi bari bafite ikipe ikomeye muri Varzea, gusa bari bamaze imyaka mike barahagaritswe kubera impamvu nashaka kugarukaho. Ubanza hari abana bari kumva. Wari umwaka wabo wa mbere bagarutse, aho twahuriraga mu mukino wo gushaka itike yo gukina irushanwa rikomeye kurushaho. Mbere y'umukino warandebaga bati: "Se kano kana ni gati ki? Ni gute bazanye uruswende hano mu bagabo?" Byari bikaze, gusa nyuma y'iminota 4 nacenze myugariro wabo kaze, maze ntsinda igitego. Ubwo narimo nkishimira, batangiye kuvuga ngo: "Kano kana reka tuze tugahe amasomo sha." Bahise batangira kunkinira nabi. Nyuma y'aho mfashe umupira nk'aho ari njye bari gushakisha, hari umukinnyi wabo mugufi wari ikibonke wabaga ambwira ngo: "Niwongera kunshenga ndakuvuna amaguru." Gusa uko nafataga umupira narongeraga nkamucenga, nkamukoropa neza, aho batangiye kundeba nk'abashaka kunyica. Gusa sinari kubigenza gute? Njyewe iyo mfite umupira bameze nk'uri mu yindi si. Byarangiye undi umupira mfashe mpita nywuha mugenzi wanjye ntarebyeyo, avegre, niko guhita atsinda igitego. Abafana bahise basara. Umukino byarangiye tunganyije 2-2, ariko tuza kubatsinda kuri penaliti. Bararakaye cyane. Bakivuza ifirimbi, cya kibonke cyaje kundeba kirambwira kiti: "Nakubwiye ko ndi bukuvune amaguru, uretse mu kanya duhuriye muri parikingi." Yabivugaga ubona ko abihamya. Byarangiye mvuze nti: "Ubanza ntari buve ku kibuga." Kubw'amahirwe bagenzi banjye dukinana barandinze, baramperekeza kugeza ngeze mu rugo. Gusa nta nubwo ari aho byarangiriye. Kuri Noheli ya 2018 nagiye mu rugo, aho byabaye ngombwa ko njya kuri banki kugira ibyo nkora. Naparitse imodoka, umuntu wakataga amatike yandebye nk'aho anzi, nyuma nanjye nkabona nsa nk'aho muzi, niko kumbwira ngo: "Bite sha musore muto, ni wowe kakana? Uribuka ko nendaga kukuvuna amaguru?" Ntiye. Aturibuka muri varizeya ko nendaga kukuvuna amaguru? Ah, nahise mbyibuka, ntariko oya, waratebyaga, ntabwo wari bubikore. Ati: "Oya, nari bubikore rwose." Ati: "None reba ukinira ikipe mfana, ibibazo iyo nza kuba narakuvunnye kweri." Byarangiye twifotozanyije duseka. Hari umugani tugira muri Brazil, niwo wasobanura ibyambayeho. Ubuzima bwanjye bwarahindutse nko kwitoragurira indege. Imyaka mike ishize nakinaga muri varize y'imikino y'amakomini. Nakinaga kugira ngo ndamuke, kugira ngo mbe nakina ikipe ikomeye muri Brazil. Nakinanye n'abakinnyi bakomeye bazi umupira, ariko kuri ubu ni abashoferi ba za bisi, abandi bakora muri supermarché, abandi barubaka. Kandi si uko batari abahanga cyangwa se batakoraga cyane, ahubwo byose ni amahirwe. Iyo mama wanjye ataza kunshyigikira, nanjye niho mba nkora. Gusa naje noneho kubona amahirwe yo gukora igeragezwa mu ikipe ya Palmeiras ubwo nari mfite imyaka 15. Byose byatangiriye aho. Ntabwo nabona uko mbisobanura, byari nk'ibintu byanditswe ahantu. Nagumye mu ikipe yabo y'abato mbere yo gusinya amasezerano ya mbere. Kuva ubwo natangiye gutera imbere umunsi ku munsi. Nagiye mu ikipe nkuru, birangira nahamagaye mu ikipe ya Brazil yakinnye imikino Olympique Rio muri 2016. Ubwo nahamagarwaga byaranshimishije cyane. Kugira ngo usobanukirwe nabyo, imyaka 2 mbere yaho narimo nsiga amarangi imihanda ngo ise n'umuhondo n'ubururu mu gikombe cy'isi cya 2014. Kuri ubwo abajama babaga bazi gushushanya, banashushanyaga amasore ya ba David Luiz na Neymar ku bikuta. Nyuma y'imyaka 2 yonyine narimo nkina imikino Olympique ndi kumwe na Neymar. Ndibuka umunsi nambara umwenda w'ikipe y'igihugu bwa mbere, byari birenze kurusha uko nabivuga cyangwa se nabyandika. Imikino Olympique ya 2016 ngo yari yihariye, kuko umudari Olympique no Brazil yari itaratwara kugeza ubwo. Ndibuka ko twari ku gitutu kirenze, atari uko imikino yakiniwe i Rio de Janeiro, ahubwo kubera ibyari byarabaye mu gikombe cy'isi cyaherukaga. Imikino 2 ya mbere ntabwo twakinye neza, twatangiye gutukwa cyane ndetse n'abanenga Neymar cyane. Nakunze ukuntu Neymar yabyitwayemo ndetse n'uko yayoboye ikipe yacu. Urabizi, mbere y'irushanwa nari umufana wa Neymar nk'abandi benshi. Ni umukinnyi w'agatangaza, ibyo buri wese arabizi. Gusa kumumenya neza byarantunguye. Natunguwe no kubona ukuntu afata abantu, kuko nari narahuye n'abandi bakinnyi batanakaze ariko biyemera cyane. Neymar we afata buri mukinnyi nk'umuvandimwe. Ubwo twatwaraga umudari wa zahabu, byari ibintu byiza cyane kuri twe, ku gihugu no kuri Neymar. Uyu yahise yishyiraho tatuwaje nanjye naje gukunda. Yari umwana muto uhagaze munsi y'umusozi, atumbiriye mu mpinga yawo, afite baro mu ntoki, bigaragaza ko yari afite inzozi. Uwo ntabwo ari njye, sina Neymar, ni umwana wese wo muri Brazil. Icyo nicyo byari bivuze kwegukana umudari Olympique. Reka mbabwire ikintu kimwe: muri Brazil harihariye, ntabwo hava izuba cyane, ndetse nifujwe n'amakipe menshi, ariko kujya muri Man City Ni uko nashakaga gukinira ikipe ya Guardiola. Bwari ubwa mbere ngiye mu gihugu gikonja cyane kandi ntazi ururimi rwaho. Gusa byose byarakunze kubera ko Guardiola yampamagaye avuga ko ndi ingenzi mu ikipe ye, maze nemera kujyayo. Mbere yo kujya muri Man City, nabanje gusubira inyuma njya ku kibuga cya Pequeninos ntwaye inkweto mu ntoki nk'igihe nari mfite imyaka 9. Gusa kuri ubwo nari mfite imiguru 250 ya godiyo nziza z'abana, ngo hatazagira uwongera kutwirataho. Ntabwo nabeshya, nza bwa mbere mu Bwongereza, mama wanjye yahoraga mu ngendo agenda muri Brazil agaruka, ikintu cyangoye cyane kuko ntamenyereye kubaho tutari kumwe. Kuri ubu iyo hari umbajije ngo: "Papa wawe ninde?" ndababwira nti: "Mama wanjye ni papa wanjye. Yadukorewe buri kimwe njyewe n'abavandimwe banjye." Bityo uko nsize igitego, nubwo yaba atari muri stade, mpita mfata telefone nkamuhamagara ntiyaromaye. Iyo mfashe telefone mba ndi guha icyubahiro mama wanjye, inshuti, umuryango hamwe n'umutoza wanjye Mamede na buri umwe wese muri Brazil wamfashije kugera hano. Nari mfite inzozi, ariko no mu nzozi zanjye sinigeraga ntekereza ko nabaho nk'uko mbaho kuri ubu. Ndabizi ko hari abana benshi bazaba basiga amarangi nanone mu gikombe cy'isi cy'uyu mwaka. Ahari ntabwo bakinira amakipe akaze, ariko nababwira nti: "Mukomeze muhatane." Ubutumwa bwa nyuma: mukomeze murote, mugere ku nzozi zanyu, hanyuma ntimwibagirwe gukora akandi kantu: nimuhamagare mama wanyu kubera ko abakumbuye cyane.